Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza kukubaga kuri radio kubaga ese umuntu abaga rimwe mu buzima cyangwa bigenda bite? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ntago ubaga muri babandi batari mu mutambagiro asabwa kubaga rimwe gusa. Nuri mu mutambagiro urukukoze umutambagiro naho bategetswe kubaga yari muri babandi bategetswe kubaga bitewe n'umutambagiro ari gukora. Hanyuma kuba batari mu mutambagiro uwo kuri buri raidi abasabwa kubaga kuri buri raidi yo kubaga abasabwa kubaga hanyuma abantu babyize nabi cyangwa se babyumvishije nabi cyangwa se babisobanukiwe nabi gutekereza ko umuntu ategetswe cyangwa se asabwa kubaga itungo rimwe. Oya, rimwe ni ryo wambuza uko ngira ni wa wundi ufite ubushobozi bukeya, uwo nguwo niwe ubaga itungo rimwe, naho ufite ubushobozi abaga byinshi bingana n'ubushobozi afite. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yo yabaze ingamiya ijana. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yabaze ingamiya ijana kugeza ubwo yarushye ihereza Ali ibn Abi Talib ko ayifasha kubaga izari zisigaye. Ni nk'uko nguko n'undi uwo ari wese waba ufite ibitambo cyangwa se ufite ubushobozi ntagasabwa gutamba igitambo kimwe ngo niba ari ihene ibimwe cyangwa intama imwe cyangwa se inka ibe imwe. Oya, ufite ubushobozi abaga ibingana n'ubushobozi afite, utabufite afite bukeya niwe ubaga itungo rimwe, hanyuma umuntu akabaga inshuro zose ashoboye, hanyuma si na ngombwa ko abaga umunsi wa mbere gusa, iminsi ine yose, umunsi w'iraidi n'itatu iyikurikiye yose ni iminsi umuntu yemereye kubagwamo ariko buri munsi uko urutanwa ni nako n'imigisha igenda yimuka inagabanyuka. Uwabaze ku iraidi ntagamera nk'uwabaze ku munsi ukurikiyeho, n'uwabaze ku munsi ukurikiyeho ntagabaga amera nk'uwabaze ku munsi wa nyuma. Wallahu a'lam.